tubahe ikaze cyane mwese mudukurikiye twizere ko mumeze neza cyane kandi abatameze neza namwe twese twihangane turababaye turi mu bihe bitatworoheye cyane ariko twavuga ngo nta kundi mbere yuko tugira ikindi kintu cyose tuganira reka banze mbwire no muvandimwe turi kumwe tujye kuganira mugire ngo komera kandi nakose cyane yego ahangaha turi mu rugo kwa Vavajuru cyangwa se uba wakunze kwita cyane Abijuru Valentine cyangwa se awamamaye cyane ku izina rya Dorimbogo ahangaha turi mu rugo ni havuka niho yavukiye niho bazi ubuzima bwe bwose niho abantu bategerereje ko umurambo uza kugira ngo ajye gushyingurwa tujye kuganira n'umwe mu muryango we wa hafi n'abaturanyi benshi cyane barahari kugira ngo tuze kuganira ku buzima bwa Vava kugira ngo byose bize kugenda neza cyane tubaha ikaze rero mwese mubane natwe muri iki kiganiro ubundi busanzwe Vava gukura kwiwe kuko nkanga duhagaze ariho yavukiye Vava yakuriye mu wihe buzima by'umwihariko Oh murakoze amazina kwanze twibwire nta kibazo. Amazina nitwa uko itegetse Dani Mandela. Yego. Ndi mubyara wa Vava. Kwa mama wa Vava avindi mwe na papa. Yego. Ndi mubyara we kwa ubwo ni masenge mama Vava ambere masenge. Ubuzima bwa Vava. Yego. Vava abyirutse nk'umwana yavutse nk'umwana nk'abandi. Akurira hano mu muryango. Akora imirimo isanzwe akiri mutoya yo kuvoma gutashya atahiriza ababyeyi yakiza kugera ajya gushaka ubuzima bwo gukora imirimo mu rugo kubera ko murabona namwe iwe iwabo ukuntu hameze ntagari urugo rwifashije yego biragaragara ubwo nibwo yakoze imirimo yo mu rugo giye kiragera abona yunguka n'umwana aramuzana mu rugo arakomeza n'ubundi aza mu rugo arabyara akajya ca inshuro ari mu rugo akiri inshuro uwo mwana wiwe nyine birakomeza igihe kiragera nanone yongera kubyara undi mwana wakomeza guca inshuro n'ubundi atunga abo bana aza kugirirwa ubuntu aza kujya i Kigali ageze Kigali twamubonye ku social media tubona azamuriwe ahinduriwe wenda amateka niko nabyita amaze guhindurirwa amateka nibwo yatangiye kwita kuri babana ariko nabwo ikigaragara cyo ntago bibaye igihe kirekire kuko yamuduhayira mwishubije igihe kiwe kibaye gitoya ibyo yari kuzakora byari byinshi nubwo umuntu agiye bavuga ngo imirimo yiwe arayirangije ariko ibyagaragara byo yari afite byinshi yakagombye gufasha umuryango kuko nko mu minsi ishize twagize ikibazo bw'imvura yagwaga nyinshi yo mu kwa kane igitengu kigwira inzu hano inyuma kimaze kwigwira kirayisenyura igice kimwe cy'inyuma kirasenyuka Vava yadufashije kusanura iyo nzu akuraho akoresha umuganda bakuraho icyo gitengu aha amatafari yari yangiritse mw'inyuma bagerageza kuyasana barayazamura barahafunga wenda umukecuru ntabwo yarakireba ntabwo yarakijya mu nzu ngo agaraga abone hanze uko bisa kose yari asaha nk'akinze amatafari ariko nta gasima kariho namwe murabibona nta gacanga gateyeho inyuma aho ubwo yari yasanuye naho byari bitari kajya gacanga mbo ibati hejuru naho ryari ryangiritse aragerageje gushyira amabati abiri kigaragara cyo nubundi n'amabati narashaje inzu naho ntagisanuye nubundi amabati arashaje uko bisa kose mu minsi iri imbere hatagize ibishoboka ngo abone ubwunganizi uko bisa kose n'imvura yazajya imusanga mu nzu akavirwa nubundi kuko nubundi nubwo turi mu gihe cyo kumuherekeza bwa nyuma umunsi ubukwe bwe bwa nyuma bugiye gukorwa yasize ihene nazo hano zirahari ni ihene n'udutungo tugufi tw'ihene hari n'akamasa kari hano nako yasize urumva nibyo ngibyo tugiye gukoresha nabyo bishobora kurangira nabyo birangiye mu kumuherekeza nabwo ubuzima bwo umubyeyi we nabwo bugasigara mu kaga kandi warusigaye amwitayeho umubyeyi yari amaze gutangira gususuruka yumva ko ubuzima bwe buhindutse ariko iriya muduhanye nira mwishubije nuko nguko numva byose bigize bimeze murakoze ku ruhande rumwe Vava niwe wari urimo aravugurura inzu muri famiye wenyine kubera iki impamvu n'ubundi ariwe niwe muntu twari dufite mu muryango ugaragara nk'ukomeye ushobora kubona amafaranga kuko namwe murareba nyine ahavukira namwe haragaragara
nyiramaso yerekwa bike bindi akirebera biragaragara namwe nta kindi kintu cyari gihari ubwo niwe twafataga nyine nk'umucunguzi w'umuryango niwe warugaragaye nk'umucunguzi w'umuryango niyo mpamvu twatumuhanze amaso cyane murakoze ku ruhande rumwe kwakira inkuru y'uburwayi bwe byinshi biravugwa bigiye bitandukanye ko yafashwe mu gihe gitoya cyane agahita nitaba imana inkuru y'uburwayi bwe wayimenye gute ku ruhande rwawe bongewe inkuru kuno nayibubonye y'uburwayi kuko nabwiye ko ndi mubyara we kwa ndi mubyara wiwe kumenya inkuru yiwe nagiye kuri social media mbanza kubona ngo vava yarwaye ngo vava yarembye ngo ari kibogora nago nabashije kuba connected no mu muryango wabo ngo tubone bimenye neza ijana ku ijana ariko nabibonaga kuri social media ngo ararwaye nkajya mvuga ati wenda se nukubeshya nagarwaye naje kubimenya neza ubwo bampumagaho mu rugo ati vava nyamara ameze nabi umubyeyi we ni wagiye kumurwaza bishobotse mwari bakuntu mwamweranje ari mu bitari kibogora bo kugerayo ntago byabaye ngombwa kugerayo nanjye ntago byambangukiye kwita ngerayo ariko byaje kugera gato barambira ngo vava noneho yaje mu rugo hashize iminsi ngaye nabwo barambira ngo vava yakuwe mu mubiri ari mu bitaro bakiri inkuru rupfu rwe wayakiriye cyarambabaje cyaraho waruri mu biki ninde wakumenyesheje ayo makuru bona ndi mu mirimo isanzwe mu rugo ariko nahise ngwa mu kantu nyine mbona ari nk'ijuru ringwiriye kuko naherukanaga na vava mu kwezi kwa kangahe ndibwira yaje mu bukwe ndibwira ari mu kwa gatatu mu kwa kari gutyo nibwo ari yaje hano mu bukwe bw'abaturanyi nibwo rero yaje nibwo naherukanaga nawe hari ikintu komojeho cy'ubukwe hari byinshi cyane byavuzwe kuri social media ubwo bukwe nawe wari wabwitabiriye oya ubwo bukwe ubwo yajemo nubwa mbere mu kwa gatatu urumva ubwo bavuga bashobora kuba bayaragiriye imikibazo ntagari ubwo ngo nayo nashye ariko nubwina eh nubwina hangana nubwina kuko byavuzwe ko vava yarwaye avuye inaha mu bukwe inyamasheke asubiye Kigali nibwo yatangiye kuremba ubundi muri izi karitsiye hano ikintu kigendanye n'amarozi kivugwa hiki bimeze bite nkawe umuntu hatuye ubizi nk'umwe mu muryango wa vava umve abantu kuba navuga ngo bararuga sinabimenya sinabifata ijana ku ijana kuko buryo uburozi nta test bugaragaza ntago umuntu nago napfa kuvuga ati uyu muntu n'umurozi abantu bose basa kimwe nabandi kandi bagenda kimwe nabandi ndumva ibyo ngibyo rwose nta nago na nashyiraho umukono ati na hano yazize niye yazize ibyo ni ibintu tutabasha gusobanukirwa rwose wenda tutarajya ku kindi kintu wenda kijyanye n'umuryango uri wagenda gukurikirira social media hari ibyo wagenda guhona hari byagiye bivugwa n'abantu bagiye batandukanye bavuga ati ni ugushinyagurira umuryango hari uburyo wanabibonaga muri icyo gihe wakurikirana uburwayi bwa vava kuri social media biriya bintu n'icyo bivugaho nk'umwe mu muryango wa vava mbo ikintu cyose burya kibaye ku isi kigomba kudusigira isomo analize nyinshi njya nkunda kuvanga analize nyinshi analize ni ngombwa ariko analize nyinshi burya nabyo ari ikintu zangiza urabona bakoze analize cyane ubuzima bw'ingwa bari gukora pranka nagiye mbyumva bikambabaza nkavuga ati bimeye byashoboka ariko bishobora kuba atari na pranka ariko burya nababivuze nabo wenda nabo barimo bariga barabibona babona igikurikiye hinyuma nabo barakibona nabo hari isomo bahaye mu buzima nuko ngiye nabifata murakoze yego tujye ku kintu kikomeye cyane cy'ubuhanzi buba mu muryango wanyu hari amakuru dufite ko kuba vava yarabaye umuhanzi atari ikintu kije gutyo gusa no muri famiye ndetse nabe hari uburyo ujye ubigerageza aho tubwire mbo ibintu by'ubuhanzi byo fite impano zitandukanye kuvuga amahamba nabishobora kuririmba indirimbo zisanzwe ngerageza kuba nazikora mbo kuba izimana cyane cyane nizo nibanze mu kufite 2022 nanditse mu ikayi imwe niyo nakoresheje amajwi ya audio ndayifite audio yayo izindi nazo nazijyanye ku muntu zikora zikora nabi zo fite byine nanone nazo zikoze indi fite ya gatatu nayo iracuriye urumva ko bisa kose zirimo zikora akapira nk'amasegonda 30 ku ndirimbo yawe akapira amasegonda 30 iyo wumva uvuga ati niyibasha kuko ntago turongera gusubira mu cyo cy'ubuhanzi mbo indirimbo ya mbere akapira amasegonda 30 dusobanura ngo bimeze gutyo akapira amasegonda 30 ndi mu nzirigana mwijuru ibibazo n'intambara nibyinshi nabya byapa byayoboraga bagenzi satanari
kubindura ashaka ko tuyoba inzira nzirira ruhije n'ukuri fata ukuboko sinyobe ndi mu nzira igana mu ijuru ibibazo n'intambara ni byinshi nabyabya pa byayoboraga abagenzi satani ari kubihindura ashaka ko tuyoba inzira urakoze cyane ku ruhande rwa wenda ni byiza cyane wenda ufite n'impamvu wahisemo gukora ubuhanzi dusoza tugara ku musozo kugira ngo tube tuganira n'abandi ni cyo kintu cyatumye uhitamo kuririmba izigendanye na gospel bo numva kubera ko nakuriye mu makorali mba muri korali ahantu hose ngeze mba muri korali numva kuvuga ubutumwa ari ibintu numva ngomba gukurikirana nabitangiye kera nabitangiye nkiga mu natangiye ibintu by'ubuhanzi niga primaire mu maganga nakoraga imivugo y'uburinganire n'ubwususenye naragerageje ni byinshi ubwo urumva n'Imana numva nifite mu musaza kugiye twashaka ko tuganira se kugiye twashaka ko tuganira tongwe no tukubaze gatoya urakoze cyane urakoze Imana igumugira Wewe no rwose tukuganirizeho ntacyo bitwaye none uhagarara ntacyo bazi. Tukire tono duke akanga kuza uko bakita. Akabakita mikorofone. Akabakita mikorofone afata iki afata n'iki ngiki. Umeze ute umusaza? Meze neza ariko giyo mu kangari nk'umwana wanjye. Yego vava. Buriya uyu mubyeyi waruraha yari afitwe na mubyara wanjye wari umutunze niyo n'umubyara wawe ubwo vava n'umukobwa wawe n'umukobwa wanjye ariko mwibyeyi ibibazo by'urupfu ntabyo narinzi wabimenye ryari inkuru y'urupfu rwe bimenye guhereje wabimenyejo wabimenyejo nka sangahe yamenyejo mu masaha munani saa munani utuye hano hafi kwa vava hano hirya aha hirya Ubwo nyimara kwimenya numva ngo nyine ba mbega ngo bamuzamuye ngo aguye ku kibuye ariko bamuzamuye ngo akiri muzima ubwo numva nyine ngo aguye ku kibuye ariko akaba yaramazimi yari ari mu bukwe nahangaha ubukwe yari arimo inaha ari muzima hari umuntu muzima ubwaza kugenda nyine ubwo bukwe yatashye inaha nawe ari wabutashye ubwo bukwe wari uburimo nawe mburimo kuba bivugwa ko aribwo yahumanirijwemo papa wapi ko yagiye ari muzima se agiye ari muzima ahubwo kimara kugera kigali ubwo yumva ngo yafashwe Uramuzi vava akiri umwana utuye aha ngaho uri umusaza usheshe akanguhe biragaragara vava akiri umwana mutoyo yari umwana yari ameze ate yitwara gate umusaza yari umuntu wabaga aha ngaha yiberaho mu mibereho yacu ishuro y'umwana we aza kugeraho aza kuva aha ngaho abonye ko ubuzima bumereye nabi aza kwigendera i Kigali ageze i Kigali rero nibwo yafataga ubuzima busanzwe yego tukaba twumva nyine ari mu buzima bwiza nta kibazo mwajyaga mwumva nko kuri radiyo Rwanda mwaramwumvaga mwabifataga gute twumvaga tunezerewe kuko twari tubonye umuntu ugiye kudukura mu bukene nyine twaba kwavuga ati yenda azagira icyo tumarira tubonye umuntu rwose uzagira icyo tumarira muri kirimbi inkuru y'urupfu rwe yaje vavubo nta kiri mu mwuka w'abazima nta kiriho urumva ku mutima wawe umeze ute aka kanya wihangane kubaza gutya cyangwa iyi nkuru urumva yego iyi nkuru njyewe ndumva njyewe nta birambabaje kuko nari nzi ko ari umuntu ugiye kudushyira ku bintu by'ibikorwa yagura agatungo akaduha tukakaragira tukaba twakwiteza imbere ubwo urumva ko natwe tubabaye
Yego musaza reka tugushimire rwose kare kuko kuvugisha amagambo menshi ka waje tukaganira nawe niba ntacyo bitwaye.